Ngubu turi kumwe na Cyizere King. Cyizere umaze kumumenya ku mbuga nyinshi, yiyongoje. Ubu ngubu tuvugana ati amaze kurya ibiryo bihagije, atarikorera amajerekani 3. Urayapeza ubu ngubwo? Ibana ngiye nk'ibisanzwe rwose, utu ngutu ahubwo yuko tumbanye dukeya rwose. Tukubanye duke. Ibi ni ibintu byanjye ngiye nk'umuntu wagiye ujya ku Gisenyi nkajya hehe. Ibi bintu byo kwikorera ni ibintu byanjye byo kwikorera amazi nayabayemo cyane. Okay, nawe twagikorere nyine. Ngiye kutwikorera rwose. Ni ibintu byanjye rwose, twose ngiye kutwikorera. Wa mugabo, burya uzi ko ari Rutambu King Cyizere, niyo ngiyo urayishyiraho? Ngiki nzanyishyireho rwose, ibi ni ibintu byanjye, ibintu byo kwikorera. Nawe yishyireho noneho. Nze nyishyireho. Byagiye gute? Ari inkweto turayishyiraho. Nze nyishyire ariko. Sha, kwani wa mugabo urapfa wigize Rutambu ku gahato. Retse nkwereke, retse nkwereke, retse nkwereke. Ibi bintu maze iminsi mbikora rwose, ubu ureba. None ko byabikunaniye? Oya, binanira. Nze nkwereke, ni ibintu byanjye, ndetse nze nkwereke, ni ibintu byanjye nkora. Sha Cyize, niba nubikora nazishyizeho nabi ariko uretse nze nkwereke. Nubikora, ibyo bihembo babiguye birimo biraturuka muri DS. DSTV, biriya bihembo ngewe irabima imenanteni. Sha, na telekomande bayiguhe pe, naho bishyire wigize Rutambi ku gahato. Cyangwa se nyishyire mu mugongo gutya se? Nabyo wabishobora se? Ntawasi nabwo rwose, nabikora rwose. Sha wa muhungu, Ngatwara mu mugongo. Waba uri ingwe, kadushyireho nta hasi turebe. Bariho nze nkashyirireho hariya, nta kibazo. Ariko kuri muragenda ugaruka. We yamuretse, uretse nze nkwereke, ibi bintu ni ibintu byanjye mbamo. Ibi utu ni dukeya. Noneho ndakubwiye ngo nigeze gushyiraho dutarata, noneho ngeze mu muhanda ubwo mpura n'abapolisi baba barampagaritse gutya. Ati King Cyizere, hagarara. Kinga Icyizere. Parika ku ruhande. Shyira ku ruhande. Uraparika. Ese bimeze bite ko ndaba mumparikisha? Watendetse, watendetse, natendetse iki? Urabona hari umwanya urimo aha ngaha? Barebye gutya bararedomora zose, baburamo umwanya. Barambwira ati igendere. Ntabwo bakwandikiye? Akareka. Ariko ubu abantu bari ku muvuduko mwinshi. Ntabwo banyandikiye, ahubwo narirukaga mbageze iruhande ngenda gakeya. Ko yashatse barakumenyeye, terura Ahubwo turebe. noneho nigeze ngira gutya, noneho mfata gutya amadomoro 3, ndangije nerekaho urubase rumwe runini. No hejuru? Ndushyira hejuru rw'amazi. Rurimo amazi? Rw'amazi. Noneho ndagenda, bangiye mu muhanda bu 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 bu. Gera kuri Sofiya. Ntambwira ko Nangiye kubona yagufotoye. Mbona inteye umurabyo, ndavuga ati ese mama nangiye kwamamara, igiki mfotoye? Mbaza umuntu twari turi kumwe, ese ni ufoto ti ko mbonye umurabyo? Ati ni Sofiya ugufotoye. Ubu ngiye kubona amafaranga. Ahubwo wowe urajya kwishyura, buriya wagize umuvuduko, watendetse. Ati ni kotaravasoni Kotaravasiyo. Ye. Ati ese ubwo ni njye uyishyura cyangwa nibo bayima? Byarangiye nyatanze se. Warayatanze? N'ubu ngubu. Nubwo ifoto baracyayifite? Narayatanze rwose, n'ubu ngubu mfite bampaye impapuro hari umurunga. Ariko Aze Cyize, nkwereke. Dutere noneho iyo televiziyo uyijyane hakiri kare. Ubu Duterure. ngubu ngiye gushyiraho aka ngaka, sibyo? Nkashyireho. Gashyireho. Noneho nigendere utu ngutu. Urabona yuko Sha, wa mugabo ujya arayishobora. nze nkashyireho hano haruguru. Ariko nyamuneka batongera rwose kunyandikira. Ntabwo bakwandikira. Ubwo uragerayo? Ahubwo buretse ngere mu muhanda. Sha, ibirometero 100 n'ubugera utwaye gutyo, iyo televiziyo bayiguhe. Ngiye kugera mu muhanda. Sibyo? Noneho fata umuvuduko. Umuvuduko niwufata, Man, Ko bikunaniye se? Kiraneze. Ni iki kiguteze? Bivuge, ni iki kiguteze? Kiraneze, ariko njyewe ni ukuvuga ngo ibi ngibi sinzi nkwe. Tubaze kaboko se. Ikintu kiraneze hano. Kiraguteze? Ako wari wabibonye, urabibona ko ndenze njyewe. Ndenze gute? Iyi televiziyo ubu ngubu mutere muri Murayima. Iyo televiziyo arakwiye kuyihabwa N'ubundi koko. reba ahantu navuye hose kugera hano, nubwo nageze aho nari nzijyanye, ariko rwose ntako nari nagize. Kuriya musore.